Amahoro bana b'Imana, dufite Yezu. Dore amasomo tujye kuzirikanaho, kuri uwa kabiri cyumweru cya mbere cya Adventi, tariki ya mbere Ukuboza 2020. Isomo rya mbere ni mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, umutwe wa 11, umurongo wa mbere kugeza ku wa 10. Dore ibyo Uhoraho Imana avuze. Umumero uzashibuka ku gishyitsi cya Yese, inkomoko ye izamuke ku muzi wacyo. Umwuka w'Uhoraho uzamwururukiraho, umwuka w'ubuhanga n'ubushishozi, umwuka w'ubujyanama n'ubudacogora, umwuka w'ubumenyi n'ukubaha Uhoraho, kandi namutoze gutinya Uhoraho. Ntazaca imanza akurikije igihagararo cyangwa ngo azikemure akurikije amabwire. Intamenyekana azazicira imanza zitabera, azarenganura abakene bo mu gihugu. Umugome azamukubitisha inkoni y'ijambo rye, umwuka wo mu munwa we awicishe umugiranabi. Azakindikirisha ubutabera nk'umukandara, akenyeza ubudahemuka nk'umweko. Ikirura kizabana n'umwana w'intama, ingwe iryame iruhande rw'umwana w'ihene. Inyana n'icyana cy'intare bizagaburirwa hamwe, biragirwe n'akana k'agahungu. Inka n'igicokoma bizarisha mu rwuri rumwe, ibyana byayo bibane mu kiraro kimwe, intare irishe ubwatsi nk'ikimasa. Umwana ukiri ku ibere azakinira ku kiryamo cy'inshira, igitambambuga kinjiza ikiganza mu mwobo w'impiri. Ntawe uzaba akigira nabi cyangwa ngo akore amahano ku musozi wanjye mutagatifu, kuko igihugu kizasakarwamo n'ubumenyi bw'Uhoraho nk'uko amazi yuzura inyanja. Uwo munsi nibwo inkomoko ya Yese izashyirwa ejuru nk'ibendera ry'igihugu, amahanga yose akazayigana, ahatuye hakazabengerana ikuzo. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni ya 72. Ubutabera bugiye gusagamba n'amahoro asesure. Amagambo mu ivanjiri ntagatifu Yezu Kristu uko yanditswe na Luka, umutwe wa 10, umurongo 21 kugeza ku 24. Muri icyo gihe Yezu ahimbazwa na Roho Mutagatifu, maze aravuga ati: Dawe umutegetsi w'ijuru n'isi, ngushimiye ko ibyo wabihisha abanyabwenge n'abahanga, ukabihishurira abaciye bugufi. Koko dawe niko wabyishakiye. Byose nabyeguriwe na Data, kandi ntawe uzi mwana uwo ari we keretse Data, ntanuzi Data uwo ari we keretse mwana n'umwana ashatse kubihishurira. Hanyuma ahindukira abigishwa be ababwirira kwaba ati: Hahirwa amaso abona ibyo muruzi. Ndababwira ukuri, abahanuzi benshi n'abami benshi bifuje kubona ibyo muruzi ntibabibona, no kumva ibyo mwumva ntibabyumva. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bana b'Imana, dutange amahoro buri munsi. Umugabo yigeze abwira umugore wamusuzuguraga cyane kandi akamuca n'inyuma ati: Nanjye nzongera kukugurira umwenda igihe ihene izabyara intama. Yashakaga kumubwira ko aramutse acitse ku ngeso mbi, babana neza mu mahoro ntacyo yamuburana. Igihe ihene izabyara intama, ibaze nawe. Bavandimwe, aya masomo y'uyu munsi harimo ibintu byinshi bitunguranye, surprise. Tujye kugaruka ku gutungurwa neza. Umuhanuzi Izayi nk'inararibonye wagiye ubona ibintu agasiba ibindi: intambara, amakuba, amakimbirane, umwiryane, ubugome bw'abami benshi n'ibyaha by'umuryango w'Imana. Noneho ibyo tugejeho muri iri somo biratangaje. Tekereza nawe kubona ikirura kibana n'umwana w'intama, ingwe iryamye iruhande rw'ihene, inyana n'intare biri hamwe biragiwe n'akana k'agahungu, igitambambuga kinjije ikiganza mu mwobo w'impiri. Ibaze nawe, dukurikije uko twumva intare, ikirura, inshira, impiri n'ubukana bigera n'ubugome bukaze, ntitwahita tubyemera. Ibi bizaba ryari? Ku buhe buryo? Igisubizo nta kindi ni igihe azagarukira, ta mesianike. Igihe Mesiya azaza, byose bizaba ari bishya. Iyi mvugo ishushanya y'umuhanuzi Izayi igamije kutwereka ko Yezu ugiye kuza azazana amahoro n'ibyishimo. Hazabaho transfiguration, guhinduka neza ukundi. Ababi, abagome, ababisha, abafite urwango rukaze bazahinduke, maze bazabane neza mu mahoro. Nta rwango cyangwa ingeso mbi zizaba zikiranga abemera Yezu. Abasangira barasabana, abasangiye Kristo baba umwe, ariko iyo bahindutse bakaba bashya. Nibwo uzabona wari umupagani abatijwe, nibwo uzabona abatavugaga rumwe bongeye kumvikana. Kubera nde? Yezu umwami w'amahoro, Yezu gahuza miryango, Yezu ubumwe n'ubwiyunge. La victoire du bien sur le mal, ubugome burangire mu bemera Kristo, impiri, inzoka birangire mu bana b'Imana, bityo amahoro asendere kubera Imana. Yezu uyu munsi mu ivanjiri yasazwe n'ibyishimo. Nyuma y'uko intumwa zivuye mu butumwa ziseka zishimye, Yezu abona he guhimbarwa mu gisingizo cy'ubutatu butagatifu, ashimishwa no kubona ukuntu Imana itungura abantu neza. Imigisha igahabwa intamenyekana, Imana igashoboza abakene n'abanyantege nke, ibitashobokeraga abantu Imana ikabibashoboza. Ni koko, byose bishobokera uwemera, byose bihira abakunda Imana, byose birashoboka
kubera Imana. Uku kuza kwa Yesu kuzatungura benshi. Mubyeyi, uzakore ku buryo bizaba ari byiza kuko ari no gutungurwa nabi. Kirabiranya yakundaga gushotora Yohani kubera ko Yohani yarakize cyane akajya n'umutima mwiza w'ugwaneza, nuko abatuye ako gace bose birahiraga Yohani ko bafatiye runini kuko yabafashaga cyane. Ariko Kirabiranya agahora yumva ko Yohani amuriye umwanya w'imbere, nuko agahora ashakisha uburyo bose yamukura ku isi agahora muhiga ngo amwice. Nuko umunsi umwe Kirabiranya afata esanse ngo agiye gutwika kwa Yohani, maze bose bashirira icyarimwe. Ageze mu nzira yahoreye nijoro agwa mu mwobo muremure w'umurwanyasuri, nuko arashenguka aravunika cyane. Ya esanse imumenekaho atangira gutaka cyane aboroga. Nuko Yohani bari w'umwumva bwa mbere aza kumutabara, aramufata amugira neza aramwuhagira ahita amujyana kwa muganga, dore ko yari indembe atagishobora no kumenya ibiri kumubaho. Akangutse avuye muri koma asanga n'umuhungu wa Yohani w'umuganga ari uri kumuvura umwitaho neza. Nuko n'igitaraganya atuma kuri Yohani, nuko amuhishura ubugome bwose yari amufitiye ko yari agiye kumwica muri iryo joro, none akaba ari nawe umutabaye n'umuryango we. Nuko bariyunga amusaba imbabazi ndetse amugabira n'inka yewe. Guhera ubwo Kirabiranya na Yohani batangira gucana uwaka, babana neza mu mahoro. Nuko Kirabiranya yicuza igihe cyose yataye ari guhiga Yohani amucurira imigambi mishya, kandi Yohani n'umuryango we aribo bamurokoye bakamugirira neza. Kirabiranya we, bana b'Imana, nimutange amahoro. Nguko kirura kizabana n'umwana w'intama, umugoma agacogora ku mahane, umugira nabi nyuma yo gukubitika akabona ko nta mahoro umunyabyaha. Bakirabiranya bakababana na ba Yohani neza mu mahoro kubera Imana, koroherana. Murimbyo wa Zaburi none yagize ati, ubutabera bugiye gusagamba n'amahoro asesure. Ni koko ikizakubwira ahantu hari shitani na macakubiri, urwango, intambara n'ubugome. Mbese aho barumana bakaryana mu birura, impiri n'intare, naho ahari Imana ni urukundo, ubwumvikane, ubumwe, ibyishimo, amahoro, gusangira. Dore ko urukundo ariryo zina ry'Imana. Ayo masomo atagatifu yo gutungura neza yongera tugarura ibyishimo n'amahoro iwacu, ku isi yose, mu gihugu cyacu, mu ngo zacu, mu mitima yacu. Erega buri munsi mu batuye urugo hakagombye kubaho surprise, ugakorera uwo mwashakanye ka surprise keza abo mubana, ukabamugurira umwambaro, ukabamukorera neza, ukabacika ku ngeso mbi wamukoreraga zamubabazaga, ukajya gusura nk'umuntu mwari mumaranye imyaka nk'itanu mudacana uwaka, ukabasangira n'uwakwiciye, ukabana n'umugome ukamuhindura, ukabakwiyunga n'uwaguhemukiye. Ikirura n'intama bigahuza, gutanga no gusaba imbabazi ahantu hari Imana. Tekereza injango n'imbeba bigasangira, ikirura n'intama bikabana kubera Imana. Ariko Karoli na Paulo bakangana, bakarogana, bakicana. Simoni agaca inyuma Mariya, nuko Mariya n'umujinya mwinshi agafata umugambi wo kumutema nijoro. Kandi abo ngabo ni abakristu b'imbere, babandi bicara ku ntebe z'imbere mu kiliziya. Babyeyi, abapagani baca umugani bati, ahari abantu hanuka uruntu, naho abakristu bo bati, ahari abantu hahumura ubuntu, ubuntu bw'Imana. Yezu, muri Adventi tugirira ubuntu bwawe, uduhe impano idasanzwe kwiyunga n'abavandimwe twahemukiye, maze twunge ubumwe muri wowe. Duhore twishimiye kubana neza, kukwakira neza iwacu, ingo zacu, imitima yacu itahwemo n'ibyishimo n'amahoro yawe. Yezu mwiza, karibu iwanjye Yezu. Amen. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diyoseze ya Cyangugu. Yezu wandutiye tuhose.